bakaza mu rugo rwanje
lagere abashyitsi njyewe sinamenyeje bakoraga ariko ndabashimiye abadamu b'abasirikare ikindi shimiye imana shimiye foswe yatubaye hafi ndayishimiye abapasiteri abaririmbyi babo numve kuko mbashimiye kandi banshuti ya fosipureyo ikindi ndashimira na karumani nabo bumvishije inyungu nabo baraza narababonye nkuko twakundaga gutaramana hariya karuvari narababonye ndabashimiye pamela twari tumaranye iminsi mikeya ariko yanyeretse urukundo pamela yabonaga ntamuhamagara amaze iminsi ibiri ntamuhamagara akampamagara akambwira ngo se uzagenze gute hakabubwo afata moto akaza mu rugo akaza kundeba takarakiganitatu bagakinana pamela yakundaga abana muri iyi minsi ibyapa ni ukuri sinabonye bavuga pamela mu minsi twabanye nawe mu minsi ibyapa ariko pamela akiza kuza mu rugo rwacu papa we na mama we barakwigishije barambwira ngo umushenge yarambwiye ngo uhaye umugeni niko yambwiye atuzumbire babiye koko narabibonye imana yamukunze yifurije iruhuko ridashira kandi nshimiye n'umuryango wacu w'abatwari bambaye hafi baransuye ndabashimiye imana yo mu ijuru itazikiranirwa izabahembe murakoze imana ishimiye ni hano rero gato natangiye turayigabana n'abantu bose ubuzima murakoze sinzi uyu munsi baribuye kuvuga niba nagize amahirwe kubona na pamela bamuhaye akubwira ko aba byarabaye ariko mbwira amahirwe turabwira turatungana ntabwo mvuga ibintu byinshi babivuze ngiye ku wa gatanu twari turi kumwe na we dore ko madamu ntabwo yari ahari ari mu ruganda araza ku wa gatanu aza kumureba turajyana na we n'umugabo hari utuntu twinjira mu modoka hari tugomba gusengezanya arambwira ati nimugoroba ndaza gutwara umwana yuko yakundaga abana cyane turagenda tugera aho tugomba gutandukana basiga baragenda arampamagara nimugoroba ati bobu ndaza gufata umwana ati yuko madamu adahari tugumane nawe ndamubwira ati sinzi nyine hariho giribe umugabo yari afite giribe dushobora kumutera giribe aho uze kumureba arambwira ati ndaza kumara kuwa gatandatu arambwisha turavugana ku buryo akunda guhamagara kuri videwo kuri ubu tukabonana nawe kamere yagiraga ibyishimo ariko imana uko yamushatse niyo mutwaye abonye ko kamera ntabwo yari ukubaho mu rugo yagiraga ikinyabupfura uburyo hari ukuntu twicaraga mu modoka ari turi bane ntabwo nigeze mbona n'umunsi n'umwe kamera yicara na n'umwe mu mbere turi kumwe yarambwira ati ni wowe mukuru naje gusanga kandi nzi yuko ari wowe tuzabana hano mu rugo rero pamela rwose dore kudutabara mukomere kandi mwihangane kandi imana imwe mu gushyira tuzakomeza mbere na mbere ndashima imana yuko biragoye gushima umwanya mvuye ko nari ntabwo yatuma udashima iyo ubona abantu bangana gutya nanyuranyeho gatoya aza gukorwa kuri nyiri bwite ibintu byanyuma kugira ngo bizoze
ngira ngo shimira abantu uburyo butandukanye maze niyo sinayavuga ko muri benshi kandi kubakora moto kimwese byashoboka baraza kunyihangana ibijyanye n'ibere basuje mwese kandi turi turi kumwe hari n'abandi bari kudukurikira kuri online imana y'umuriro itagikiranirwa ibihugu ni byinshi byabashe kumva pole baratelefonye nabo ntavuganaga nabo abo bantu bakoze mu buryo cyankumbye ariko imana y'umwijuru bari muri amerika australia imigabane yose y'isi mwumve ko ibyo mbabwira ntabwo ari ibyo guhimba nan'ubu nari nicaye hano muzabona ni wenda telefoni niriho ntabampamagaraga ariko ku kindi kigeretse kuri ibyo ndashimira abantu bose batuye muri kino gihugu babashije gutekereza kwifatanya nanjye mu bibazo nagize kuva ku itariki ya mbere ku itariki ya cyenda inkuba ikubita mu rugo iwanjye rwose imana y'umwijuru ihambire umugisha hari aho ntuye hano hafi ntabwo ari ikintu gito wenda numva mu gihugu ni umudugudu ariko hari ahantu ntuye hitwa ngo inkumburwa za bisorojo abo bagabo nabo batuye twahuriye kuri uyu musozi twese mu gihe gito imirimo bajya bakora ushobora kugerageza nawe mugashakisha amakuru yayo aho bicaye mugerageze mushakisha amakuru wayabasangize kuko bafite ibiganiro byiza byubaka ikindi cyongeyeho nagira ngo nshimire itorero rya Foursquare ibyo yankoreye kunderera abana ntabwo byoroshye mu gukorera umwana akamugo hari umugabo avugwa n'abandi ashima n'abandi uwo muntu usaba gushimirwa aho nsengera abana banjye ntibajyayo bakomeza kuba bari hariya mu bigo mbashimiye n'imana yo mu ijuru hambere n'umugisha hanyuma andi matorero sinabasha kuyasobanura ni menshi hari minisiteri numvise umwana wanjye yabagamo hari umusore wangu yitwa hiringi ihangane mwarakoze ibyo mwakoze narabibonye kandi n'ubu ndimo ndabibonesha amaso n'abandi barimo barabibona ngaruke njye ku itorero ryanjye nsengera muri adeperi bakoze ibishoboka byose kuva ku itariki ya cyenda numva ari bo bangezeho mu ba mbere abantu nabo umwarimu mu kompe mwinshi hanyuma iyi myaka yacu nayo ntabwo aba ari mike tuba dufite byinshi bidushamikiyeho aba bantu bose bashamikiyeho hari babyara banjye hari ba marume hari ba nabisobanura ko ntibyakunda kubera igihe turimo muraza kubyihanganisha hanyuma no kuba tatabuka bari ahantu bashimiye nshimiye abantu bake mirongo twaturanye narababonye kugeza n'abakakiraho n'abaye ko nagiye nibuka kenshi ariko nagira ngo mbabwire yuko mwese mwarakoze kandi imana y'umwijuru ibampembere ngaruke ku ijambo nyamukuru duteranyije none aha ngaha twese mubona naryo ntaza gufata umwanya umwe no kubarambira mwarabivuze uyu mwana wanjye biratandukanye kuvuga ngo uvuge ngo ni umwana wawe mu mezi atanu yari amaze iwanjye ntabwo nigeze muhamagara n'umunsi umwe yanise izina kandi agomba kugitirwa iwanjye ko ndisebukwe akambera umukazana izina rye yari umukazana naritegereje ko zabona irindi ariko imana iyo yashimye yuko ayo mazina ababyeyi bamwise ayakomezanye ariko niryo ryanjye agomba kubyitirwa iwanjye muri abo bantu bose bari aha ngaha nta wundi yagombaga kubona gusebuka utari ngiye kuko imana ari we wamuhitiyemo kandi imana yabikoze ifite impamvu iyi minsi yamuhaye yo kuba iwanjye yari iyo ngiyo niyo yamuhitije yagombaga kumara iyo yagombaga kwirenza ko ari umugambi w'imana ibyo bintu ntacyo nabirenzaho ntacyo nabihindura si uko bishimishije ariko aho yagiye cyashimishije kuruta ibindi byose ni uko umwana wanjye avuze amaherezo yiwe kandi icyo twifuza twese kugira ngo tuzabone iherezo ryiza nagira ngo mbwire umuryango w'abasinga muhumure mukomeje ntabwo iyo haje kuba mu byo kuvuga ngo uyu mukazana wanjye kugira ngo aba bantu babashe kumugarura ntibyari bigoye mwari umugarushye ariko nyiri maboko abikoze uko ibyumva nagira ngo mbwire manyana yanjye ahari arimo arabikurikira nta ruhare nabigizemo imana yabishatse wihangane kandi ukomeje ukomeze n'abavati hanyuma ku bijyanye n'umwana ari ijambo nakoresheje mu bukwe bwe
najya nashaze kubabwira abantu bose benshi batari banze batabaye n'umukwe w'abana banjye nabashe kubamenya kuko ijambo nakoresheje nicyo ryiriringarutse naramubwiye ni biriya kenshi ivuga amagambo yuko ababyeyi muzasiga ababyeyi mukajya kubana mu nyine urwo Rwanda ndabagarutse muzansiga munsigire se muzansigira nte kuko tudashobora gukuraho inyange ni gute nimwe muri bibiliya nakora iki ariko nagira ngo mbabwire urubyiruko ruri aha yashaka kugira ngo abansigire kandi mubyumve mubikomeze mubigire hamwe kuko ni ijambo namubwiye navuze mu ruhame ararikoze sinarimbaza ariko nabashije kubabona kandi mukomeze mumbe hafi metodiste hano mbona aha ngaha harimo utaturizanye mu bundi buryo ariko ndabashimira kuko ni mumwankoreze mwakoranye na papa we nababonye ubu harimo uri hano wese uko byitwa ni nako kuri igihe yaje gutabara nubwo ababyeyi be bari bahari ariko umubyeyi wari umufite kugeza Yesu aje njyewe nagira ngo mbabwire ngo murakoze Imana itazikiranirwa buri wese ahaje icyicaro yicaye guhera ku itariki nababwiye mwatangiye muza mu rugo narababonye kugeza uyu munsi wa none mwumve yuko ibyo mwakoze mwangiriye neza Imana izabampembere bisirabwe nabasha kubaha Imana yo mu ijuru itazi uko ibigenza izabampembere kandi ikomeze umwana wanjye mu iruhuko itashyira kuko nigiye muteguriye yagiye kumutegurira heza nzamusanga yuko namubwiye ko atazansiga kuko papa tuzamusanga nanjye nzakora ibishoboka byose nizere Imana izabishoboze kugira ngo nzabone umwana wanjye n'umukazana wanjye uko byaba biri kose iryo zina ararijyanye muri aba bantu bose bari aha n'umukazana wanjye abandi bazitwa abakazana ariko ubu umukazana wa mbere azitwa umukazana abandi bazanye umwana bakazana iryo zina rye ntawe uzaritsimbura mu rugo iwanjye ni ihame kugeza nanjye ubwanjye nsaruwe hasigaye Imana nyinshi bidufashemo murakoze murakoze bakeye hano reka nsabe yese batagushobora kubona imbwa yose kugukomera mu biti bibiri hanyuma nasoza muramukazi wa Pamela yasibye ko asenga abandi bugambo ijambo murakoze murakoze kubera ijambo dufite amagambo menshi tuvuga tuhagaze hano tukaba se wa mututsi ari wo sekuru wa muhumuriza twaje dutabaye uwe ku kamara tubonye hano twari twaje mu birori byiwe twaje turi benshi twatekerezaga kuko tutasubira kuguruka kuri uyu mwanya ariko icyo dushima turashima Imana icyo iduhaye n'icyo tuzaba twakira turabishima tuzumva byaradutunguye ariko kandi naje kujakira ngeze hano dusanze bano bana Imana yarabakomeje twabishimye mu Imana babishimye amajambo y'uyu mwana ntayandi tuvuga yari afite iminsi mike y'Imana yamudutije kubana natwe mu rugo abasekuru twe twamubonye urya munsi turasubira kandi twagarutse uno munsi nyine tuje kumushimura ariko icyo twashobora kuvuga igihe abantu umuntu yipfanye muri ubu buryo mu buryo bw'umubiri bazavuga ngo ntiyasize umwana ngo yipfanye ngo ahari umuvukano wiwe niwe wari utuvuganishije n'abasinga icyo ushaka kuvugaho Pamela yaze yongera umuvukano twari dusanganywe n'abasinga icyo mbasobanurira abatabyihano abatabizi ese wa sekuru wa Pamela ni mwishwa wacu ise wa Pamela ni mwishwa wacu nyina wa Pamela ni mushiki wacu rero ubwo bumwe bwaze bugenda bwiyongera ubu bwa Pamela bwaze bwiyongera aho ngaho niyo mpamvu dukomeye kuko ubumwe bwacu n'abasukiranya ntibwashobora gushira ubwo Pamela Imana yamuhamagaye ubumwe bwacu buracyahari buracyakomeye tuzabana neza tuzagira ibindi tuzakorera byinshi icyo ngeyeho turabwira Ruhumuriza uyu ni umushinga yari yateguye none Imana uko twawutekerezaga urasa n'uhagaze ariko kandi reka tukubwire mwana wacu natwe tubwira na base umushinga watekereje nubwo Imana ihagaritse ariko kandi ugenda ukomeza ubundi
uzashake nitubwire gushake ngo uzagende ubanze twanamire pamera ye cyose tuzafata ariko kandi uzashake ruri ya rongo ruri hariya kirwibuke kurusha handi mu gihe kirekire icyo cyo twagusigira kababyeyi bacu rero kurangiza nazanye n'abantu baje babiri bari hariya ntibageze hano twatekereje yuko kugira ngo tuzasure kandi dushyigikire umushinga wa Ruhumuriza tuzamuhereza inka imana imakire mu bayo pamela wadusize murakoze uraza kuba mwihanganiye munakaze hano hari ibyo yibagirwa ku bijyanye n'umukazana wanjye ntabwo yarwaye atagira ngo hari yari indwara yari afite nta ndwara yari afite n'urupfu rutunguranye rwanjyaniye imana ayo makuru mu yamenye ko ariko bimeze ntabwo yarwaye ikindi naribagiyeho muze kumfasha abantu bari aha mwese uyu mwana wanjye yasize ujya mu mutungo w'amasengesho akomeza rero ko nawe yaba kuko yaramuteguye agira ngo amubasigire nawe mukomeze mubane nawe icyo nari ngiye kubabwira rwose murambabarira umwana wanjye ni kuba yamukubise nta ndwara yamushe Kamera, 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 kamera,
nibwo shaka kongera ku magambo yanditse muri aka cyane shaka kuvuga n'amaso yanje je naje no muri 2004 njyari akwamukuru n'amaze umwaka n'amezi abiri nirirwaga iyo nirirwa nimugoroba ngategura tugafungura nyuma yo gufungura bateguraga abana abandi bakubiriwe baraha bateguraga abana bagakora kanisa bagasenga uyu pamela yari afite imyaka 13 gasaza kiwe kamukurikira ko yakajaga na mama n'umuntu yari afite isake nka 10 hari nibo bagabantu batoye hari igihe babangaga baribo bayobora cyangwa se akabwiriza uwo mwaka n'amaze nayo mezi abiri barabikoraga buri gihe so kuvuga ngo yari gahunda yaremye mu cyumweru cyangwa kabiri mu cyumweru babikoraga buri gihe bariya bana hari uko tubifuzaga ngo yaba aribo bari kubareka ngo aribo bakomeza kuyobora babwirize ni ukuvuga ngo mu butwari bw'ibi bintu yanyuzemo hariya niho yagakuye imana ishimwe kuri mukuru wanjye n'umugore we bintu bakoze bita ku bana shima kuko umwana atabanditse kuko n'abambere babivuze gushima mu bintu z'urupfu biragoye ariko abana barateguwe kunyura muri iyi nzira banyuze hanyuma reka dushimire abantu bemeye kudutabara ndabona ari benshi sinavuga ngo aba naba ariko namwe ko mwababona abantu b'ingeri zose badutabaye hari umuryango w'abasita no mu miryango yacu ariko muri rusange reka mvuge abantu bavuye mu bitaro hanyuma ko ndabona hariyo abandi bantu baje nyuma n'abantu dukorana mu kazi k'ubutayimbere bemeye kuta akazi kabo tutavukana ariko baje gutabara abakunzi nawe yavuge narangiza kuvuga ngo iminota mike turasubira mu mwanya wacu rya jambo rya bombe barahita barishima haleluya ntabwo mvuga amagambo menshi kuko amenshi amagambo ya Pamela barayavuze ku wa gatanu kandi turi kumwe na Pamela n'umugabo we nibo batugemuriye mu bitaro ahantu twari turi hanyuma ndamwitegereza amubwira Pamela siko mbona unanutse cyane niki ndamubwira ntabwo uzurya ndashaka yuko burya kugira ngo uzibure muri bakuru bawe ni wowe unanutse cyane mpita namutera n'urwenya ahubwo ati wowe na madamu wanjye ni mwebwe bantu mfite bananutse ndashaka yuko ibirya cyane muha n'urugero ndamubwira ati urabona Kayobe ukunda angana ati yego ujye urya ungane na Kayobe ndashaka kukubona ungana na baranangana ku wa gatandatu mu gitondo kuko buri munsi wose mbere y'uko ntangira akazi naramuhamagara nkamubaza Pami wabyutse kuva yashaka wabyutse gute umeze gute ku wa gatandatu ndamuhamagara
kwa muganga ndamubaza tume bindi isa wabyutse gute ati meze neza urakomeye ati none se ya gahunda nagusabye warayubahirije yakundaga kunyita munsi yarakumbaga ati posi nayubahirije uzayikora neza ati nzayikora neza uzarya neza kubone mu minsi mikeya wabyushye ati nzabikora ariko umbwiye ndamubwira ati noneho nimba noneho wowe kurya bikunaniye reka ngusabe ikintu kimwe anisigaye ni umukobwa wanjye twitaga abantu tuvukana twese twitaga Museveni ngo ni umukwe wacu kubera yuko niwe mutoya tukamubwira ngo wowe uri umukwe wacu noneho mpita mvuga ati nawe ubaye umukobwa wawe ndamubwira ati noneho nimba bikunaniye kurya kubera yuko wenda none utabishoboye ubikore kubera yuko njyewe kofi nari rusange arambwira ati se bose kubera ibyo wabize vuba cyane nzabigukorera nzarya mu kwezi kumwe uzaze kumuneza aho yari fansize ku itariki ebyiri z'uku kwezi umuryango wacu twese twari mu rugo iwabo ntitwigeze tubona umwanya wo kubakira muri famiye kuko iyo umuntu yubatse iwacu twafataga gahunda yo kujya kumwakira tukamuha akazi mu rugo iwacu tukamubwira ati uraje uje mu rugo iwacu wisanzure uko wumva ushaka ntuzagire ikibazo ntugaceceke uzatugane dufatikanye nitugira n'ibyishimo tuzafatikanye muri byose aho ngaho twari twapanze gahunda yo kuzajya kuganiramo turavuga ngo ntabwo dushaka kuzaganirira mu rugo dushaka ahantu tuzicara twese uko tuvugana tugenda tujye kuganira duhita tunavuga ngo dushake izina ryaho hantu icyo gihe hari igiterane bari bavuyemo cya karuvari bagira igiterane kigaruka cya bavuga ngo nigarukana amashimwe turavuga ngo reka natwe tuyite gutyo kugarukana amashimwe kubera yuko hari ibikorwa twumvaga dushaka kuzashima duhita tuvuga ngo ni season ya gatandatu nibo bariho babidutegurira iwe n'umugabo wiwe reka mbisabe ntitukamureke kubera ko pamela atakiriho tuzabikora bashimiye abantu bose nanjye ndabashimiye abantu batabaye abantu batubaye hafi nahamagawe n'abantu ntazi ndashimira abaturanyi bajya b'inyamata bambaye hafi ndabashimiye imana ibahumisha ndihanganisha bovu Museveni turi kumwe niyo tutakiriye kumwe na pamela ariko ni murumuna wacu tuzakomeza kuguha icyubahiro twaguhaga tuzakomeza kugukunda nk'uko twagukundaga tuzakomeza kukubaha kuko zari bigomba abacu twese umuryango wacu nta n'umwe pamela atarereye noneho rimwe baraganira na mama akomeza kumuganiriza ibintu byinshi bamaze babi urabona urugo rwawe ruzamera gute kuko ukunda abana tuzagera igihe ukumva urabinuze ukananirwa kurera abana bawe aje kumusubiza amusubiza muri iri jambo rikomeye aramubwira ati mama mu muryango nzashakamo ndabyizeye neza yuko nzababere inyenyeri y'umugisha rero ni ibingibi bibaye kandi uko yabivuze nuko niko bigenze ndashimira abakozi dukorana nabo abakoresha banjye n'ababonye bari hano imana ibahe umugisha bambaye hafi reka mbakomeze mwebwe mwese natwe turakomeye ndihanganisha umuryango wacu w'abasinga ndihanganisha abakuru biwe n'abarabu biwe mukomere dukomeze dukore iby'ubutwari dukiranuke muri bikeya dushoboye duharanire kuzahangana na famiye murakoze imana imuhe umugore idashira ijambo umukuru w'umuryango ashaka kuvuga mu isegonda imwe karibu hanyuma duhite murakoze baduha ijambo turashimira imana yateguye iki giterane kitateguwe n'umuntu ni igiterane cyateguwe n'imana y'umuntu kubera ko impamvu tubayishimiye imana ishimiye cyangwa iyo dushimiye abantu bose badutabaye kuri ibi bibazo imana ibahumisha dushimiye umuryango w'umwe neza atamuturutse twari dusanzwe tuvugana ku bwenge
jawab bila yuko muka aku untuk bawa bawa sih. Mira kurwa pameran untuk bawa sih. Tapi ngapa pameran untuk bawa sih? Pameran rasa coba apa jalan? Rasa ini mana dia umur siapa? Pada berita ni tu sekali kalau isu yang lain. Ini mulia ngor sehingga bawa ni nak tu mulia beribu. Mereka muka bangana, bukan tu dia terjemahan kerjimu sebab sebab kau tujuh buah kira, terapi semai mana dia bangun. Kurang visa, mulia ngor, nanti kau tujuh tingkap, tujuh semai kira, lima nama tu muka kau ni visa, lima ni zaman fush, tu terjemah. Rako se musuje u njanja, ja mi uviđu žan kukuće u njanja vrlo. Tu znam u ririžbi. Kukawa nari kama ungeenye pite, mungu tabu kana nao
ariko ndabizi kuko aho muri umukene mufashe ari munini cyane. Ndashimira abantu bacu, abana bacu, uburere bwabo, uhereye ku mfura yacu rukumbuzi n'abarumuna biwe n'abashiki biwe, barumuna bashaka kuvuga ni abakwe banjye kuko babaye ni barumuna biwe. Ndabashimye, nzi kuko igikorwa barimo amakari bazabadukora bavuye, kandi ndabizi neza kuko aho bari ari umunyamukomeye n'abana banjye aho bari sinagira ikibazo ku rugamba. Ndabashimye cyane cyane nihangagisha umuhererezi wacu Museveni. Museveni yari yavutse muri uyu muryango, yari yasabye umwana wacu twari twemeye kumubaha babaye igihe gitoya, natekereza ko kitarenze amezi atanu. Umukunzi wiwe amuri iruhande, Imana yashatse kumwisubiza kuko igihe yari yagennye mugomba kubana aricurire. Wari kore data we, nakubwiye ngo wihangane, ariko nanone basaba umuryango wacu wa bugufi, abana banjye kuko n'ubundi baguma kukuba hafi muri ibi bihe bigoye, ni ibihe biruhije, ni ibihe bibabaje, ariko ndatekereza kuko kandi ndashidikanya kuko bagomba kumuba iruhande n'ubundi n'umwana wacu bakomeza kumwihanganisha kuko ibihe yinjiyemo ari ibihe bigoye. Ndabashimira ejo bundi bari bagiye kumutunga bari kumwiriza mu muryango biriwe aho ngaho, ndabizi biza bituriraho n'ubundi ubwo rukundo dukorana ubwo bumwe bwayo muzabukorane kugeza iteka. Mwakire Museveni umushyire mu muryango urupfu ntimwamumira, ariko muzagerageza kumuhoza, muzagerageza kubana nawe uburyo ubwo ari bwo bwose n'umwana wo mu muryango ukomeze kuguma kubana nawe. Amera uyu nguyu uzamuwe niwo mwana wacu yarangwaga no guseka, icyo cyamurangaga cyane, icyo abuze cyose agaseka adakuwemo. Ariko icyo nzi neza ni uko aho yagiye, yagiye mu bwami bw'Imana. Ndabaheza abana bacu twabatojeje mu muco w'ijambo ry'Imana, babatojeje umuco kuba batangiye kumenya ubwenge, ubwenge bazi kumva, bazi kuvuga. Twagiraga itorero mu mwacu buri gihe umwarimu wabo yari mama wabo, nawe ndamushimira kubikorwa ku mukingi yafashe kugira ngo aba bana bakure bazi ijambo ry'Imana. Babayeho batozwa ijambo ry'Imana, iki ngiki twarakimwubahiraga madamu, kuko iyo yatubwira ngo turasenga twarasengaga, n'uwaryamye yamubyutsaga yarabyukaga akabyuka akaza kitworyamye tudasenze Imana. Kugeza njyewe nje nkazi no muri iki gihugu umukingi yarawusigaranye arabatoza, abatoza ijambo ry'Imana bakura barizi. Ubu ni abayobozi, nta mwana wanjye wafata ijambo mu ntame ngo arinanirwe. Turabizera neza kuko batojwe neza, ni na mesaje mbahaye kuko itorero atari ukuvuga ngo ni hariya mu rusengero gusa, itorero ritangirira hehe? Ritangirira mu nzu mwanyu. Uwo mukini iyo muwufite abantu bakura bazi Imana. Ndizera neza rero kubera ubuki n'uburyo batojwe. Pamela yagiye mu bwami bw'Imana, nk'uko mama we amaze kubivuga, hariho ijambo yababwiye sindisubiramo. Baganiriye muri iki cyumweru gishize, bahoraga bagira n'ubundi n'ubungubu yaje bagira urubuga rwabo bazabahuriraho
Turashima uyu munsi kuba duheza
nanone hageze ko dufata ijambo umunsi nk'uyu nguyu icyo twadutegereje kuri couple yabayeho uyu munsi twebwe mu yacu gahunda mu yacu ibitekerezo iyo gahunda ntigezweho ariko reka dushime imana nanone ko n'ibindi bizaba bizabigira mu ruhare niyo n'ubundi izarepara ibyangiritse rero uyu munsi icyo ngibushima icyo ngibuvuga ijambo ndasaba no kugira ngo nanjye mu kanwa kanjye nka se w'abana tuvuge ko twishimiye no kubona mutuzi n'umugore we na Ruhumuriza Museveni bakomeye bavuze bose mu kanwa kabo ngo bashima imana icyo kirimo uko twababonye umunsi wa mbere byari bimeze twabonaga bacitse intege ariko imana yarabakomeje n'abakozi b'imana bavuze ijambo ry'imana barabakomeje abantu basenga imana babaye hafi barabakomeje barakomera icyo rero tugishimiye imana ko bahagaze bakomeye kandi natwe mu ijambo ryo kubafata mu mugongo natwe turabimugende mukomere mukomere biri imbere zose turi kumwe kandi imana ibagirire neza barakoze ababyeyi mu gihe abaza kudufasha hano bitegura nagira ubusabe nyirarume wa Pamela ntabwo kazi imbere si ngombwa ko muza muri benshi bakeya barahagije kuko nitavuga ngo muze mwese biraza gufata umwanya hanyuma nsabe n'abandi barimo kudufasha baze kuba bari hafi batwegere duhagurukijwe no kuvuga hejuru y'urupfu rw'uyu mwana twe duhagurutse nitwe ba nyirarume b'uyu mwana witabye ariko dushatse kubahumuriza uyu mwana yari yaje iwacu niho yavukaga nyina niho avuka ndamukurikira nije ukurikira nyina nyina yabyaye abakobwa batandatu n'abahungu babiri naje nzana abakobwa batandatu n'abahungu babiri urumva hagati yanje nawe twakoraga bimwe twasaga twavukaga ariko cyane cyane icyo nshatse kubabwira nkeneye kubabwira hejuru y'uyu muvukano bari bagenda bavuga uw'abasita n'abasita njyewe nije muherezi mwacu nije gukurikira kuri nyirakuru wa bariya akaba amushaka kuvukana na data urumva bwari ubumwe ari nka kwa kundi kw'imikoba y'ingoma hamwe n'ibyo ntitwareka gushima imana nkibuka uriya mugabo Dawidi uburyo yahumurije Abiyatari ngo yari yakutse umutima ingabo ziwe zari zapfuye muri Samweli wa mbere 22 no 23 arababwira ngo gumana naje humura ngo kuko uyu ubugingo bwanyu wari uhima n'ubwanje ngo nubana nanjye ntacyo nzaba ni ukuri nimukomere iki ngiki uru rupfu kuse urupfu aratahutse ndatekereza kuko abakutse bose imiti nimugaruke nibutse kuko ariko n'umwanditsi yavuze yaravuze ngo iwacu ni mu ijuru aho niho dutegereje umukiza ko azaba uzaza guhindura imibiri yacu nshuti bavandimwe nimukomere ikitunejereje ni uko iherezo rya Pamela ribaye ryiza uyu Pamela agiye kurangiza hari ibintu yambaye muzi umwabo bari abantu icumi ndatekereza ko hari harimo n'uwaje w'icumi n'umwe bukeye ndarwara maze kurwara ndabagwa mbagwa ahantu ntari nkwiriye kwishikira ari ahantu nkivugaga arambwira ati mwiyomba mfite icyo ngukore nari mpangekereza kuko basaza biwe aribo baza bakaza banomora wenda icyo gisebe ariko arambwira ngo zakwihanganira iminsi yose nzobora
namazumaka ndatekereza ko ibintu byatari bimba pamera nukuri ngende ugiye twa cyumukumbuye ugiye twa cyumukunda tuzahora tukwibuka iminsi yo kubaho kwacu kose amahoro y'Imana abandi nabo.